Ya bibabia, habibabia, bibabia. Ananingo mbuye muri Afrika kabisa. Ari ku muri Afrika? Na iruka gakera no kugendera ku butaka arimbe kumbuye. Abantu baragati Jangwanovic azagaruka avuga iki? Kumbi wowe warukumbe mbere na mbere kugendera ku butaka no ku mugabane wa Afrika. No ku mugabane wa Afrika. The bad is return. Akabikagarutse hano ni ubaya ubwela. Naje intare iyo Jado Castar ayikomerekeje akaba afite aho guhungira. Akayisiga. Iyo huye na Jarike ntiyita ngo ni Castar wabikoze. Yishyura ibyo Jado Castar yakoze. Niba atariwe ni mwene wanjye. Yakomerekeje intare dukwepera mu makaritsi ya Misiri muri Cairo turayibura. Ubwo rero izigiye kubyishyura n'izigiye kubyishyura. Abantu bagufite za piramide z'ikigali zigiye kubyishyura. Abantu bose bahoraga banyishyuza Jangwani, ngo Jangwani bite, Jangwani wa kimataifa. Yahageze. Ndabona bagutegereje bitwa ba Emile. Cyangwa reka duhera. Kitazimye. Ntabwo ishobora kuzima nibyo ndanabumva kuko na sezita urumva nzagenda ntabwo kwizimya niyo mpamvu itazima kandi n'ubundi uzagenda ntampamvu yo kwizima wayizimirize urumva bariya bo bariya gombani ya gori barayizimije kuko imyaka ni myinshi badasohoka rero ko tuzagenda ntampamvu yo kwizima jari uparitse yari uzi neza ko ari akantu ugiye gufata ariko ndimo ndasenga Imana bambabarire Macho Disney fuze ukwezi kwa 10 niyimurwe bazaza kuko hari byinshi hari byinshi hoya bazaza ejo zababonira ubuvu irubavu bazaza weekend nabonye muri kumwe ugarutse mu ngendo zo kubutaka Ni nini kama nyumbani yarangiye nta ariko ntirazizamo neza duruhereye no kumazi mpere ko ere kumazi kabisa ati akunda ibyo kugendera kubutaka n'ubundi nibyo bye Ono witukariya munezero ati mu mubaze twari tumukumbuye ati inkuru nziza ngo nukete ariko yayo ngo yavugaga ibyo yitensere nuketensere yabonetse tensere yabonetse irahari kabisa y'imyitoze yabonetsemo ati Jangwani aravuga icyo ati piramide yasanze bimeze biti Jangwani urugendo rwo kwa kimataifa ntago rwarangiye uko warwifuzaga to be honest ntago rwarangiye uko narwifuzaga ariko hani cyatunguranye cyane jarike tuba realistic piramide ngira ngo ibitwe tumazemo uyu no mwaka wa kabiri tujye gutangira kuri proje nshyashya yo gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga babimazemo imyaka myinshi ibidusakuza umukinyaguzi 40,050 abantu bakavuza induru basesaguye bo kuri bench hapana mu kibuga kuri bench ukuyemo abana babiri bari bicayo bazamuye mu academy kabo undi wari uriho kuri bench waguzwe amafaranga make ni 420,000 y'amadolari n'umuzamu ntagara umukini tuki mbere muri jury baba ndee jury d'ishan bamwe babimbere koko ino tubara system de je burya bazamu ni babara mu kinyarwanda aho muri ababita abakinyi b'imbere abakinyi b'imbere abimbere rero nta muntu no muri munsi y'2600 uwo nuwa make ya wa wundi nyine kuza gufasha imyitozo urumva rero ari ntambwe bariho tuvugishije ukuri gusa kandi wowe uragura wa 60 ukishyuzwa imisoro y'abantu bakavuza induru imisoro y'abandi rwose ariko ikindi kandi mbona ko iyo mugezi burayi mutanga ingero nziza mukanashimagiza proje ya Pepe Guardiola y'imyaka 60 ari kubaka ibintu byiwe yakuwemo na Zario muri kimwe cya kane kuwemo na Real do Madrid muri kimwe cya kabiri atsinzwe na Chelsea final umwaka utara aragitwaye mugashimagiza ariko aperiyo igomba kugura umwaka igahita ijya no matsinda umusaru gahita ubona itagiyemo yo proje ntago bireba sinzi impamvu rero Klopp murashimagiza Arteta ubona ko banza ariko bigendana nuko wari wabwiye abantu ko nyine umwaka n'uyu nguyu ntabwo navuze ko amatsinda byukuri ushobora guhaha ibiryo bw'ubwoko bitandukanye ushobora guteka makaroni agashya vuba kawayarura abantu bakarya ariko akenshi buriya ntatinda munda uko washyava nayo niko asonza vuba ariko buriya iguze kawunga ukayisonga bifata umwanya iyo rero uyaruye itarashya kawunga abantu ishobora no kubatera za ishobora kugarukiye guca igaca handi ibonye hose rero ndimo ndateka urimo urateka ibiryo in time biri bushye you are cooking ndimo ndateka kandi nibishya abantu bazarya ntago bazasonza uwo munsi ntago tuzajya mu matsinda ngo tumare imyaka 60 tutarasohoka nka gombani ya gore tugomba guhera mu matsinda gombani ya gore iyo ni yahe abari munsi abafite amazina amashimbizi wera turava araza kuvayo ndatwayimira gombani ya gore yagiye mu matsinda rimwe
nayo numva birwe banyishize ngo kuko narajyamo sinzi sindumva narimwe mugaya Perez cyangwa Leo ariko ataratwara Europa ntago mwamugaya kubera ko iryo rushanwa nta rikina ibyo biramureba se mu matsinda ya Confederation sinya kina nyina Champions League mujye mwongeraho muna detail muna bitaka amatsinda ya Confederation Cup kimwe cyakane cya Confederation Cup umunsi nakoze igerageza ryo kuyobera muri riya rushanwa ageze kimwe cya kabiri kafi ravuga isilevo yawe subira muri club giants yego niho nabarijwe rwose ariko ibyo ntago tujye twebwe tubivuga kubera ko ikigaragaza buriya jari ikigaragaza ndi umukunzi wa Manchester United ariko buriya sinishimishwa no kubona United biragusaba umutima ukomeye nshimishwa gusa no kubona Arsenal yatakaje buriya ni ikimenyetso cyiza cy'umuntu urimo uragenda arindimuka ntabwo umwana umuswa mu ishuri buriya ntabwo ari umwana wagize amanota make oya buriya ushobora kumukosora akamugira ibi niba kiga kamenya umwana w'umuswa mu ishuri ni umwana ubona abandi batsinzwe akishimana nabo urupfu rwa benshi ni umunyenga ngomba ni ya goli rero ngomba ni ya goli ntabwo baserebura kugera kuri club giant ahiri oya ubwo yaba yarivuyemo gusikazikaza mu rwobo turimo tugaherana n'agahinda tugaherana hasi iki kwereka umuntu buriya aba yagiye umuntu ushobora gukora interview y'amasaha abiri rimwe kabiri gatatu ataravuga gombania gore avuga club giant gusa kuri piramide bashobora kuzavamo muri yare bitwaye gutya na gutya ataravuga ikipe avugira jari ko umuntu aba yagiye yo gukena kubi ntagaru kubura amafaranga gukena kubi no kwifuza ngo jari karari hari yaba yaramanutse nayo tugakena na rimwe umuntu aba yagiye ati ndumva re excuse Jangwanovic azanye ati yabimenya se ari kuba yarafutubwiye kuriya ubutumwa bundi ati FC Jangwan wowe narakubonye ati waragaritswe ati mumwibutse ko amatsinda atari ko gahiga ahubwo ari kimwe cya kane yabigusubije ntabwo ibyo bibamo bya Europa League ati ndamukunda cyane Jangwan yitwa Bizimungu Alexi uyu nguye ati Jean Nic ako kantu ka kawunga umuvugizi avuze niko kuri we will come back stronger than before ati we are lions itwa Patrick rero ari n'umufana wa Peri ubundi ati nehe ati Jangwa ni mutu wangu sana ati ngwino dukubita dukipe na wagombania goli wake kimya wasiende kama si sasa ni sasa hivi ewa ni iswere chanje ni chongicho atamenyereye ingendo z'imbere mu gihugu naza heri Rubavu ku cyumweru rero abafana bari tayari muri teguye gushyigikira ekipe mu karere ka Rubavu abakunzi ikipe ya PRFC mwiteguye gutangira championat hamwe muho batunga fanbase yego nkimara match kimara kurangira ya pyramide sinigeze ngira ishiti n'ubwoba ku bafana ko bazaza gusupporting ikipe yabo nakire message zabo nyinshi bambwira ati ntacyo turimo turubaka ibintu biri kubaka turimo turabireba ikipe yatanga icyizere nta kibazo na kimwe mugaruke twongeye tubaje inyuma kibazo nari mfite gusa ni ikibazo cy'abakinnyi gusa ubukwira abantu bavuyemo gutya wenda ntibiri baca intege shampiyona bagashyiramo imbaraga nkeya ariko natangajwe no kugana na Ruboneka na barafinda na Mamadusi baratubwiye ati ibyo twifuzaga kugera mu matsinda biranze kugira ngo rero twongeye kugaruka hano nuko wo duhura na bagomba kwishyura ibi ngibi ku cyumweru kuri match ya Tensel abafana nidutsinda igitego kiri aho tuzajya dusohoka yose iyi sezo APR yagiye hanze igakora win ya difference y'igitego kimwe navuze ko abafana babiri transport yabo bazajya babakoresheje nayo bishye bajya kuri stade nzajya nyabasubiza club difference y'igitego kimwe club giant kibazo samanota 3 kibazo samafaranga swali ni moja tu goli 5 goli 8 goli 10 zinaweza zikaingia golini tariki 19 Pepe Guardiola bigeze kumubaza yatsinze Southampton inagira 8 aramubwira ati ni gutarwa ati kubaho umuntu kwiza ukumutsinda kamwe ibyo ajya gukosora tariki 19 umva ari nabavuga ngo muzafasha andi makipe ngo nayo akomere mugire competition uzabubaha nzabubaha inkunga nziza yo kubatera si amafaranga ushobora kuyasesagura inkunga nziza yo kubatera nziza ni ukubatsinda byinshi ukagenda kwitekerezaho bakubaka ikipe ni ukubera kuko bareye ni ukubera kuko bareshya Messi boko ha umbe ni ya goli gomba ni ya goli ati Jangwani ndamukunda nge ndi umufana wa Rayon Sport twa Masengesho Janvier
ati azi kubeshya umuntu akanyurwa ati uyu ari igikundiro. Uyu guye ati jangwani nababeshye nawe yishimira kubona Rayon Sports igarikwa. Ati kuba abareyo bakwishimira gukorikwa kwa Peri nta gitangaza kirimo pe, ariko wa mugani nabonye byara nagiye wari mu mahanga ni wari hafi nkuhamagare nkubaze wa mugani wari muri izo ngendo kandi imwe numva gwaciye iburayi waciye hehe gutyo umwakiriye gute kubona abafana ba Rayon Sports bashyigikira za piramide bashyigikira za zam APRFC ntagari ni ikibazo ku ruhande rwawe nda nk'umuvugizi w'abafana kubona abafana mu kiba baza gufana indi kipe muhanganye. APRFC ntago ari ekipe nationale ntabwo ari amavubi ni club ifite fan base yayo ifite abayikunda ifite abakunzi bayo nta muntu n'umwe rero utegetswe kuyifana kutayifana nta cyana kimwe ubukoze ku giti cyanjye niko mbyumva kuko nanjye nta kintu na kimwe kibaho cyatuma mfana Rayon Sports iramutse ihuye na Arsenal iyo match sinayireba. Nicyo kiri cyo nyine cyumva gute byagenda bite sinayireba iramutse uwe na Arsenal sinayireba iyo match sinayireba indi kipe ariyo yose yakinana bose wafani wo wundi nitegeko rusa ibyo nirwe na Musa ndaba muri inyuma kandi niho biri na Musa ndaba muri inyuma sinzira hera kwa Musereka n'usoje ngira hera Musa kandi ntago yambwiye ko atari draw ntago ari draw igishye bari bukore n'ukugabanya score gusa ni kimwe 0 ni 2 0 nibyo bari kurwana nabyo ariko nabonye hari ikintu uje bitangaza hano bikarangira ngo nibyahuye urebye ariko ufite plan base ukomeye kabisa kikwereka ariko ubutumwa nabahaye wabonye ko babukurikije abwiye ko bagomba kuva ku ikipe yabo kaba sportif sigera ukuntu umupira gusa no kubabyumva kabisa ntago bagiye arasho sigira ara sportif yego bade match umuna match agasogi barayisibye baba sportif bade agasogi barayisibye baba sportif moyo kitwa semaji yatanze umurongo mamugomba kugenderaho ni yari mukuru wa semaji baba barayisibye ngo barayisibye bari bibe bari bagiye kwa sportif ngo barebe match ikomeye ubwo shuko bana birekaraga cyane banenga Kensi n'indi mpamvu niyo baba ya sportif ati jangwani ten hag ati niko bimeze ngo ati namukuna kandi nkunda APRFC nitwa Imana Gilbert ati jangwa ni uwacu n'abareyo baramwemera gusa APR nize nitegerezanyije unyitegerezanyije ubwihuzo muri championnat n'ubundi ni unbeaten ino season icya igiye gutangira ku cyumweru kuri APR abanagize kuri juno ya gatanu urutonde rurandikwa abantu bakaba ati APR mu mutuku nuko itari yakina ino championnat nshya kitegemo APR imeze gute kuko mu ruhando nyafrika tugize uko tuyibona police riserie nayibonye police yagutwaye igikombe kiruta ibindi champion ijya gutangira police riserie urabizi ko umukeba arahari nago nawe ubwo wavuga ngo uramusiba ariko ni championnat none yo gutwara ku ikipe ya APR nta mpamvu nimwe cyangwa ufitemo ubwo urabona bikomeye championa irasa nk'ayo ikomeye ntabwo yajya kubeshya especially kuri uwo mukeba ruhereho bwa mbere urabona ko harimo akantu kakagufuka mu by'ukuri ntitaye kuzo wenda zakinaga nazo zitariho ariko na mbere bakinanaga nazo kandi score nk'iriya ntigaragare ariko APR urebye revo iriho jari ukareba abakinnyi dufite ukareba bande touche ukareba staff technique ukareba morale abafana bavuga ko uyu mwaka abafana ba APR nk'ibisanzwe bazongera abafana ba mbere b'umwaka urebye murara abafana bafite ikipe mudirimo championa kwa gatandatu Imana izamfashe gusa mpagira amahoro no ku cyumweru championa yo nta shiti ahubwo icyo turimo turareba gusa ni iki noneho kitagenze neza muri campaign y'uyu mwaka y'amatsinda Champions League icyo umuntu yazakosora ubutaha icyo kongeramo icyo guhinduramo nibyo gusa turimo ariko championa yo nk'ibisanzwe bisi zatahi wayo bisi zataha kwa nyirayo yari yaperi ngira ngo murimo muramukurikira irategerejwe cyane muri championnat Jado David sezishize atwe igikombe idatsinzwe ariko atari ikipe itsinda ibitego byinshi itsinze ibitego 47 ari defense nziza itsinda ibitego 12 sezishize ahubwo yaba niyo ubushize zibanziriza zo byari ibindi bindi byari ibindi bindi abantu rero bati twite za APR idatsinda abantu umutima wabo ariye itari bugesera izi Kigali gakurinota ku ikipe ya APR ariko umupira w'amaguru nabonye guhangana n'uguhangana ntago byoroshye oya ntago byoroshye Etenseri wa umuntu yavuga Etenseri ngo Mari Greens ayifite polisi ngo yavuye mu mukino
polisi ngo yabonye inota naga retenseri yabonye inota yego retenseri ngo yatakaje abiri polisi ibona inota oya umupira wo no umupira na retenseri jo kuza ukabona irinzi kugeza mu minota 70 80 utarakibona cyo bibaho ikiri cyo nuko retenseri na Rutsiro y'weekend zitegura abafana batarabazo retenseri na Rutsiro rwose oya zirababona icyo cyo zitegura abafana batarabazo rwose zirababona kabisa Rutsiro ku munsi weje zafite abafana yego dore ko banzaye nabo bwa mbere giye kugira abafana kuva yakwimukirara mu karere ka Rubu n'ikinera mu rugo retenseri ubwo yabona abafana bitewe n'ibyabonetse ku wa gatandatu uko byamera kose z'abafana ase hari match zigeze zibere Rutsiro Champion cyo cyambere abantu bakina nayo babona itungutse nta muntu azahira abanyarutsiro se abanyarutsiro rago bayi abanyarutsiro bavu icyo imitsi rubavu barayi ibirubavu ibirubavu yibirubavu mukebera ntago arakareka mukebera nta mukino champion ahabera ariko sigaho shize nigeze kubona amashusho nanga intare zagiye kwakinira byari bindi rutsiro si muri West West baranatwumva neza cyane bikomeye ahubwo neza cyane nari ngiye kongera nubwo twakoreze intumwa ikayatugezaho Rutsiro baratwumva neza cyane ariko Rutsiro David uziko atazi koko Jado mise mbibaza reka mwereke ishusho yo mu Rutsiro imwe ubushize mu kino wari wahabereye wahuje intare na Rutsiro kuko Rutsiro se zishize ari mu kicoro cya kabiri mukebera nyine nebyumve ko yinakeba iyo bibaye ngombwira nakeba so etenseri rero jangwana ati sinzi niba ari bitanu niba ari bingwahe etenseri marigrazi ifite byinzara nakubwiye ni polisi yavuye ibonye inota etenseri tayabiri nta munyenge etenseri guteye habe namba wa ntayo nta munyenge kuko sinzi nimba ari mind game numvise ko batanye ngo n'imyitozo vuba hano ariko niyo mukebera urushinari n'ubundi niho gutumwanya Jarike nkuko nandi kukubwira urebye aperi urebye competition kugeza ubu ngo bijye gutangira championa kuva championa yarangira ukareba match imaze gukora nanashimira cyane staff technique especially kuri urya ushinzwe ngira ngo physique waone nakubwiye watovekisa none watoye Cristiano reba match apel imaze gukina ikintu zingana no mugahe gato uhereye kuri Sekafa ama match amikara abya Rayon Sports abya Police aba Super Coupe aba Simba de aba Champions League nta mukinyi numwe uragira imvune iyo ritime rero umwatleta abateguye neza kabisa ni ikintu cyo gushimira muri sports abafana nago bacitse intege ku buryo wenda umuntu yavuga ati bashobora kuza atari benshi rubavu ibyo byananeye n'ubwoba ahubwo ira stade rwo sinzi uko bizagenda cyangwa uriya mugi kuko ama fan club yose mbamo bata amaliste urebye abantu bazamanuka ama kwastera zamabisa zamanuka ku cyumweru nabandi bazararayo ejo kuwa gatandatu nagize n'ubwoba ahantu hose uri kubaza ibyumba imusa irubavu hose byarangiye ama hoteli icyo kibazo cyonyine gusa dufite naho ubundi abafana nkuko narimo nakubwiye match kimara kurangira nge nari mfite ubwoba bw'abakinnyi gusa ko bishobora kubakura muri modu ariko abafana bo bambwiye ko ikipe barimo barabibona ibirimo birubako barimo barabibona uburyo bavuye mu company n'indi myaka yashize barimo barabibona babona ko hari kizere nyine mu ikipe yabo nimba ari kurutema uyu mwaka zakozwe zigera kuri 7 Jarike tukwiye honest tukabona amaherema nka 6 ubona kabisa fatika 3 yamaze gukonveka kandi nka Cidi ngira ngo kuva yaza amezi 3 ashize atarakina match nimwe ukamukora remplacement kuri match nk'iri ya pyramide iwayo ukareba uburyo yitwaye neza performance neza Jari nibaza ko ari kize champion ubwo bitege ubwo abafana bamanuka ari benshi muvugizi arabatumiye nta kindi kibazo uragira urubavu ryari ejo ndamanuka ejo ngewe ejo ndamanuka irubavu kitwasemaje of course mwenye kitwasemaje agomba kuba hari urakoze cyane rero jangwa ni isasaba reka tuze mukanya dusoza n'amakuru y'imbere mu gihugu.